Wabonye se iri tangazo ryasohotse ku munsi, ngira ngo ni kuwa mbere cyangwa ku cyumweru nimugoroba, rya MINALOC? Yego. Batubwira yuko kubera uburyo ibicanwa bitari kuboneka neza, abantu dukwiye kugira impinduka, tukarya rimwe ku munsi. Rimwe ku munsi. Warabibonye? Bavuze rimwe ku munsi cyangwa guteka rimwe ku munsi? Guteka rimwe ku munsi. Yes, ni uguteka rimwe ku munsi, atari ukurya rimwe ku munsi. Oya. Uko niko Guteka rimwe ku bavuze. munsi. None si ibintu byo guteka hari amakuru bigiraho? Nk'ubu ngubu, nk'umuntu w'umugabo, umuntu w'umupapa, ikintu wavuga ukavuga uti: "Jyewe nzi guteka ikintu runaka." Birahari mwana. Ni iki nyine, urugero? Icya mbere nzi guteka neza ni amazi. Ngaho. Amazi nzi Uragitonya ha, icya mbere Amazi ni nzi kuyateka neza, Icya kuko sinshobora no gushiririza amazi burya. Icya kabiri ni iki? Icya kabiri kindi nzi guteka neza. Neza. Se igikoma sinkigerageza ra? Uzi guteka igikoma? Igikoma ndakigerageza. Bro, uri sure? Ndi sure. Okay, twagiye. Kugira ngo igikoma kibe gihiye neza, kigomba kugira inshuro zingahe kugira ngo ugikure ku ziko? Ni inshuro zingahe kibira ukavuga uti: "Kirahiye pe, reka ngikureho"? Iki ndagitsinda. Eee, subiza. Ugomba gutogosa nibura nk'inshuro izo. Iki kugira gute? Gutogosa? Hajya no gutogosa. Gutogosa iki? Ukareka igikoma kikabira nibura inshuro zingahe? Zingahe? Inshuro 4 nibura, kugira ngo ube uri safe, wizeye neza yuko igikoma cyahiye, hato mwese rwose Kigomba kubira inshuro 4. 4. Izo tubwire. Njyewe ngendeye kuri ariya makuru MINALOC yatangaje ati: "Muteke, mugerageze inshuro imwe ku munsi." Byanteye kwibaza ni ba bantu badafite amakuru ahagije mu guteka ibyo kurya bitandukanye, ntibaza kubona hatangiye kuzamo n'agashyushyu, akavuga ati: "Oya, ibintu bya economy kuri gaze ni ingenzi cyane, kangiteruriye mu kirahiye." Abantu ntibisanga bari kunywa igikoma None kidahiye. None hega byakomeye. Ariko rero oya, reka tureke no kubikomeza nanone. Buriya rero abantu bashobora no kuza kunywa igikoma kidahiye, ariko reka tuvuge tuti: "Bantu b'Imana rwose, muhishe ibikoma mutitaye," kuko aho kugira ngo uze kurwara speed, ni ukuri pe, igikoma cyashya, Uwiteka agaca inzira ahandi. Agaca inzira ahandi. Ariko abantu bari ibyo kurya bihiye neza kandi bifite isuku, bimeze neza cyane. Frank, utazongera kugira umuntu ubeshya ngo uzi guteka igikoma. Uhereye none wihane icyo cyaha. Oya, byaba ari ikibazo mbaye naniwe guteka nk'inyama n'ibindi, ariko igikoma cyo ntacyo mutware. Ngaye nguko rero.